isobanukirwa ko umwana afite uburenganzira bwe nubwo afite uburenganzira bwe none ariko hari uburere bwamuhaye nibihura bishobora kuzamugirira umumaro nakunaniza ukabona ko amahitamo ye adashaka kuyasimbuza ibitekerezo byawe musabira umugisha ariko ibihe byo tugezemo tumaze kubona nyine isi yose uko igenda n'ibitekerezo n'ibindi ukuntu bihinduka hari n'abakobwa basigaye babyikorera na kare hari umuntu wo twaganiraga ambwira ukuntu ibintu byatangiye bo batangira gukundana nsanga ko ari umukobwa watangiye umuhungu waprovotse umuhungu reka tubasuhuze mwese uyu mwanya tubasabire umugisha ko muri kutureba imana iba umugisha murakoze cyane njye nitwa Ikuzo Emmy ndi kumwe na mama Ganza twongeye kugaruka uyu munsi tuje kuganira byinshi by'umugisha ndashimira mwe abo twabanye mu bihe byatambutse na n'uyu munsi tukaba turi kumwe ureba video zacu imana iguhe umugisha ni ukuri n'ubutaha uzagaruke ni ukuri kose nkusabe umugisha imana iguhe umugisha ndashimira abo twabanye mu bihe byatambutse bakoze subscribe imana ibahe umugisha kandi n'iby'igiciro gikomeye ukore like niba ukunze iki kiganiro hanyuma inkunga ikomeye ni ukudusangiza cyangwa se ni ukugira abandi usangize iki kiganiro wenda njye nawe twakirebye ariko hari undi utarakireba inkunga ikomeye rero ni ukugisangiza abo ubasha kugeraho bose hanyuma rero tugiye kwakira mama Ganza tuze kugaruka uyu munsi tuganira ni byinshi twagiye tugarukaho ariko uyu munsi icyo turi buze kugarukaho tutari buze gutindamo umwanya utari buze kurambirana ni gisa n'icyo bita umugisha w'ababyeyi umukobwa ari kwitegura agiye gushaka hanyuma habayemo kudahuza we hagati n'ababyeyi ngo kubera ko bari ari kubaza niwo badashaka hanyuma bigatuma habamo amakimbirane conflict hagati y'umwana n'ababyeyi kuba batagiye guhuza kuba agiye gushaka kandi n'amahitamo y'umwana ariko noneho wajya kuroga asanga ababyeyi ntabwo bamushaka hanyuma bikaza kurangira wa mwana rimwe na rimwe yafashe umwanzuro ejo batuzahura n'ibibazo kubera kutumvira umugisha w'ababyeyi ariko reka mama Maganza abanza dusuhuze namwe abasuhuze by'umwihariko hanyuma tuze kugaruka tuganira kuri iyi ngingo cyangwa se insanganyamatsiko y'uyu munsi karibu mama Maganza murakoze cyane yesu ashimwe ndabasuhuje aho muri hose ku isi hose kandi mbifurije umugisha uturuka ku mana ndabashimira cyane ko mubana natwe ibihe byose mukaduha ibitekerezo mutwereka ko mukurikira ibiganiro byacu mukatubwira uko mubyumva n'icyo bimaze n'icyo twahinduraho ni ukuri Imana ijye ibaha umugisha kubera ko mutwereka ko turi kumwe ibihe byose mbashimiye mwese bajye bakora like nabyo ni ikintu gikomeye cyane kitwereka ngo hari uwakurikiye hari n'uwavuze ngo kabisa nejejwe n'icyo mukora Imana ibaha umugisha ndashimira bariya nabo bajya bagira uko batambutse ikiganiro kubera ko uko gitambutsa niko kizagira gutyo kikagera kuri wa wundi imana yagennye ko ariwo kizagirira umumaro rero imana yo mu ijuru iduhana umugisha uyu munsi nanone uko tuje nuko tuje twifuza kuganira na buri muntu wese tuvuga ku mugisha umubyeyi atanga imana wa umugisha wayumvishe mama Ganza insanganyamatsiko y'uyu munsi urabizi ko bibaho uko aritegura kujya kurongorwa umuhungu aritegura kugushaka ariko agiye kurambagiza kera ntekereza ko habagaho muranga kugira ngo akurangire ibunaka azamenye amakuru yo kwa runaka babahuze ariko uyu munsi umwana arahurira n'undi mu ishuri tugeze tubivugaho amakosa y'ababyeyi bamwe na bamwe bakora ibyo bishobora kurangira umwana akundanye na musaza we cyangwa se na mushiki we kubera amakosa yabaye hagati y'ababyeyi ariko noneho icyo tukirenge tuze kureba ngo uyu munsi noneho hari umukobwa uri gutegura kurongorwa umuhungu uri gutegura kurongora ariko ababyeyi ntibari guhuza nawe kubera uwo yagiye kurambagiza eda ntabwo turi buze kwirengagiza ko rimwe na rimwe hazamo uturere amoko amadini imyizerere bikarema ayo makimbirane noneho ndagira ngo uze kutwereka ishusho y'uyu mwana mu gutegura icyo gihe cye cyo kuba agiye kuva mu cyiciro ajya mu kindi n'izi nzitizi ari guhura nazo murakoze cyane emi cyo ni ikiganiro cyiza cyane kandi namwe abakundwa mudukurikiye turagira ngo tubategure yuko icyo ari ikiganiro cyiza gisaba ubwenge bwinshi kandi ubwenge nyamukuru buturuka ku mana
noneho tugiye mu buzima busanzwe rero nk'uko yabivuze umukobwa aravuka akaba umwana akaba umwangavu akavaho akagera igihe cyo gushaka rero icyo gihe kigeze niho biba bisaba ko na mbere y'uko akigeraho biba bisaba ko agira umutoza akagira nyirasenge akagira nyina wabo akamutoza bakajya baganira akagenda amugira inama kugeza ubwo akuze bikagera igihe cyo gushaka noneho rero tugeze igihe cyo gushaka niho ho tureba ko hari ibibazo bijya bibaho bigatuma hari ubwo bidindiza n'urushako cyangwa se hari ubwo bigira amakimbirane bibyara mu muryango bikaba n'ubwo byateza amakimbirane hagati y'umwana n'ababyeyi be ndetse no hagati ya miryango yombi hari ubwo rero usaba umwana w'umukobwa kuri ubu nk'uko yabivugaga kera habagaho kuranga umuranga akagenda akaza kuvuga akaza kuzarangira umwana runaka wa mukuru we wa murumuna we wa musaza we akamurangira mu muryango runaka ati hari umugeni umukobwa ntahabonye ibyo biracyariho n'ubu hari ababikora yes biracyahari biracyakora umukobwa akaba yabyemera cyangwa umuhungu bamuzaniwe atazi bitewe n'uburere yahawe hari abana bafite uburere abana bafite uburere akicara kumva icyo bavuze agatega amatwi kubera n'ubuhanga bw'abana abana b'ubu barashabutse ahanatinyuka akabaza ntabwo bimeze nk'abambere abambere nyine baramurambagizaga akagenda atyo akagenda nyine akumvira ababyeyi akagenda ariko noneho ubu biratandukanye uko bamuranze bakamubwira umwana asigaye afite ubwenge bubaza uyu se ninde impamvu ki se mwumva ari we mumpitiyemo hanyuma se ubundi bigenze bityo byamera bite hanyuma se ubundi gihe ko natekerezaga ahubwo kuzabana na Emmy hanyuma se ahubwo buriya bikazavaho wa mwana agasobanukirwa impamvu nyamukuru yatumye ababyeyi be bifuza akazabana n'uwo mwana wo kwa runaka ni ukuvuga rero ngo abo barahari ariko hari n'aba bandi nyine ahura mugenzi we bakaba inshuti heza ku ishuri muri bizinesi muri korari mu rusengero hirya no hino mu kazi tumaze kubona ko kuri ubu ngubu byose birashoboka ni ukuvuga rero ngo n'uwo nguwo nawe yahisemo atyo arangije araza atuzaniye rero inshuti amushyiriye ababyeyi bikaba rero ubwo bagerayo igihe noneho cyo gushaka kirageze ariko noneho wa mwana azanye wa muntu bisanze ko ababyeyi batamwishimiye nk'uko twabivuze hari ibintu by'amoko mu rwanda hakaba n'amoko ariko nanone y'ayandi mahanga bigashoboka ko umwana yazana umugabo cyangwa umugore akaza azanye se umuzungu azanye se umushinwa azanye se umugana azanye nawe bigatuma umubyeyi we yifuzaga igihe cyose yuko yashakwa n'umunyarwanda mwene wabo noneho wa mubyeyi akanendwa kubyakira bikabaho rero ko batangiye amakimbirane batangiye kutumvikana batangiye kutabyumva kimwe ni ukuvuga rero ngo ibyo byose bibaho ariko nanone wa mwana bwa burere bamuhaye yego bishoboka ko kuri ubu ngubu umwana ajya kuzana inshuti bageze kure bakaza ari abo kubabwira amatariki y'ubukwe bakaza ari abo kubabwira ko aho bigeze bafashe umwanzuro kumva ko icyo gihe uwo mwana ntabwo abagisha inama ahubwo abagaragaza ngo njye naricaye nk'umuntu ukwije imyaka yo gushaka nigira inama mpitamo mu nshuti zose nari mfite z'abakobwa cyangwa z'abahungu mpitamo niyemeza kuzabana n'uyu nguyu icyo gihe nta kintu wahindura biba bikomeye cyane ariko iyo bije bifite igaruriro wa mwana ukaba wamugira inama akaba yakumva impamvu y'iyo nama hari ubwo bishoboka ko wa mwana ahindura bijya bibaho nabyo ntabwo rwose ari agashya ntabwo ari ukuvuga ngo ni ikintu cyo twaba tutazi tutarabonaho birahari birashoboka kuba yagira atya agahindura akavuga toke ndabyumvishe papa cyangwa mama menye neza yuko genda bidakwiye ko mbana n'umunyamahanga kubera ko bafite imico yabo bafite imyitwarire yabo bafite imigenzereze yabo bafite imigenzo yabo wa mwana akaba kubera bwa burere ariko nanone yahawe mbere na mbere bikaba byamworohera kumva ariko ni ukuvuga ngo iyo bibaye ngombwa umwana ko ashoboye kugira amahirwe yicarana na mama we cyangwa
nyirasenge cyangwa nyina wabo nukuri ibyo bintu barabiganira bukiri kare wa mwana yazajya kugeza cya gihe bikamworohera akaba yamugira inshuti akamugira inshuti akamwiyegereza akambwira atari ko noneho bya bindi wagiye umbwira uburenagize inshuti kubera ko atangiye kumwiyumvamo mbere y'uko bijya kuri akamufata akamushyira wa muntu niba ari mama we niba ari papa we niba ari nyirasenge niba ari nyina wa wundi yafashe akagira inshuti yumva yabwira ibye akamufata akamushyira bikaza kuvamo rero y'uko bigenda neza icyo gihe rero iyo bitagenze bityo ya makimbirane nibwo avuka akaba haba amakimbirane hagati y'umukobwa n'ababyeyi hari naho bivamo yuko ajya gusabirwa kwa se wabo ubyumva cyangwa akajya gusabirwa kwa nyirasenge ubyumva cyangwa bose bakanga kubyumva akajya gusabirwa ku nshuti cyangwa byose bikanga agakodesha sari agasabirwamo icyo gihe rero twavuga ku mugisha w'umubyeyi ahesha umwana we none uruhare rw'uwo mugisha ruri hehe aho ngaho rero ni ukuvuga ngo mu gihe umubyeyi azamugira inama wa mwana akayumva niwo mugisha wa mbere wa mwana niwe ashoboye kumva umubyeyi we agaha agaciro ijambo ryamubwiye erega tureba ko ijambo ry'imana rirabitubwira ko umubyeyi ni uwo kubahwa umubyeyi ni uwa kabiri ku mana imana yaravuze ngo ubeho ariko kwa kubaho kwawe igucisha muri wa mubyeyi bivuze nk'Imana yamugiriye icyizere yemeza ko imugucishamo bivuze rero ngo wa mubyeyi ni umuyobozi wawe ni umuyobozi wawe niwe wa mbere ukwiye kugira inshuti niwe wa mbere ukwiye kugira umujyanama muzima niwe wa mbere Imana mbere ahasigaye umubyeyi hari rero abana bo tubona ko agenda akagira inshuti akayirutisha umubyeyi ndabagarura mw'abana mwe mugaruke mwumve ko umubyeyi ni uwa kabiri ku mana umubyeyi rero icyo gihe cyo yamugiriye inama akayumva azamuhesha umugisha kuko ibintu byose azakora bizagera igihe cyo kugera ati mwana wanjye rwose imana iguhe umugisha imana ikubakire imana iguhe hungu na kobwa imana wa mugisha uzakurikira wa mwana koko mu gihe rero nanone umwana azanye umuntu umubyeyi we akananirwa kumwumva akamugira n'inama akananirwa kuyumva wa mubyeyi muzima azarenga avuga ati mwana wanjye njye nagiye inama nakoze ibyo shoboye mwana wanjye ntiwashatse kunyumva ndaguhesha umugisha kibyeyi umubyeyi muzima ntabwo ahita amuvuma ngo amuvume ngo nuko yakoze ibitamushimishije arajya inama akicara akamugira inama akwiye kwicara akamugira inama akamubwira ibi n'ibi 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 wa mwana niyo mpamvu ndimo nkubuza uriya mwana wo kwa runaka ntabwo ari uko mbanga ntabwo ari uko ahubwo bariya abantu dore bagenza batyo bakagira batyo bikagenda bityo kandi wacuze ko tutabyigeze uzi ko bitazanahura niba wanze rero ndaguhesha umugisha kibyeyi wa mwana rero yakira umugisha w'umubyeyi yagira amahirwe bikamuhira koko bikamuhira akazagira urugo rwiza akabyara abahungu na kobwa ibintu bikagenda neza iyo byagenze neza rero wa mwana asubira inyuma agashimira umubyeyi iyo byagenze neza rero nawe umubyeyi nta pfunwa bagifite kuko yagiriye umwana inama yego ntiyabyumva nk'uko umubyeyi yabyifuzaga ariko umubyeyi yasubiye inyuma mu bwenge bwe aravuga ati menya ahari narajyaga inama nk'umubyeyi ariko nanone imana yari ifite umugambi kuri ubu bukwe ahari niyo mpamvu mbona uru rugo rw'aba bana rutera imbere rumeze neza babanye amahoro banezerewe nibaza ko ari ukubera ko wari umugambi w'imana njye njya inama nk'umubyeyi icyo gihe agafatanya n'umwana gushima imana rero ni ukuvuga ngo mubyeyi gito aho ngaho yagize ubwenge buke bihita bigarukiraho kubera impamvu zabona zikomeye ni ubwoko adashaka ni akarere adashaka ni uruhu adashaka akamugira inama w'umwana akanga kumva umubyeyi rero hari ubwo sinanamwita gito umwana aba yanze kumva cyangwa umwana bari kumukuramo ibimurimo akumva umwana hari ukuntu abana bisobanukiwe akumva ko ikimurimo n'icyo hari aho akeneye kwerekeza hari uburyo akeneye kuyobora ubuzima bwe agejeje imyaka y'ubukure yihitiramo icyo ashaka wa mwana cyagere niyo mpamvu yangaya inama y'umubyeyi ntabwo ari ukuyanga komutera ahubwo ni uko aba afite tayari ibyo yishyizemo ibyo yakiriye yumva bimufitiye umumaro akabona ko rero kuba umubyeyi atangiye kubimwangira ko ari ukumubangamira
akabona ko ari ukumubangamira no kuvuga rero ngo mubyeyi sobanukirwa ko umwana afite uburenganzira bwe nubwo afite uburenganzira bwe none ariko hari uburere bwamuhaye nibihura bishobora kuzamugirira umumaro nakunaniza ukabona ko amahitamo ye adashaka kuyasimbuza ibitekerezo byawe musabira umugisha musabira umugisha wimuvuma bivuga ngo wanze kumva n'akazi kawe bizakubaho ntibizabyirenge amagambo mubyeyi watuye ararema yes iyo mwatuyeho umugisha kandi nyamara yagiye mu bitagushimishije bishobora guhinduka kubera rya jambo watuye mubyeyi bigahinduka bikaba byiza amen nanone kandi amagambo mabi bifate yuko wamuremeye ashobora kugera koko bikamunanira kiretse ubuntu bw'imana cya gihe cyo amagambo avuze yose ariko hari ry'imana yatuye kuri wa mwana wikwiteranya nawe rero mubera inshuti muhesha umugisha ibisigaye vuga uti wa mwana ujya nagiye inama uko nshoboye ibisigaye ndaguhariye fashiriza umwana azagira urugo rwiza amen ya kiganiro muri special mind turi kumwe na mama Ganza yagarutse cyane cyane kubana n'umugisha w'ababyeyi ku mwana ugiye gushaka mbere yuko tugana ku musozo hari akabazo kamwe nifuje kukubaza muri iki kiganiro kiri special mu mitekerereze ubundi wenda tuzagira igihe tugutumira uduhe n'ubuhamya bwawe kuko nturana buduha nibyo mama Ganza tuzagutumira uzu duhamya nawe utubwire uko byatangiye n'amaherezo kwari ukuntu ujya uduciramo ngo nuko nabaga mu mahanga ngo nuko ngo biraza so ntiturabimenya ariko ntegeza ko bigiye kuzaza ukabuduha ubundi hagati y'umugabo n'umugore cyangwa hagati y'umusore n'umukobwa urukundo ruhera muri nde hanyuma rugasoreza muri nde habaye impamvu hanyuma tugane ku musozo w'ikiganiro cy'uyu munsi merci beaucoup navuga ngo urukundo ruhera muri bose burya yes ni ukuvuga ngo uko wa mukobwa yahuye na wa muhungu bakaganira bagahana ibitekerezo bakaririmba na se muri korali bagakora imirimo bagahuza bakajya mu kazi se bakumva baruzuzanya cya gihe rushobora kuba rubira hano na hano rurimo rubira birashoboka noneho bikazagira imbarutso kubera umuco n'uburere bwacu n'imyumvire yacu se n'uburyo nyine umuntu abareze bikaba byavamo umuhungu akaba ari we utera intambwe ya mbere ariko mu by'ukuri hari aho byagashobotse ko uno mukobwa nawe amubanze nawe kuko byanga bikunda bibaho ko umuhungu ashobora kuprovoka umukobwa ariko bikabaho nuko umukobwa rero bizahabihera kubera umuco wacu tubwirira abakobwa se nabo babivuge wenda we niko wabivuga ariko umuco agahugu n'umuco wawe abakobwa abanyarwanda kazi ntabwo ubundi wari umuco wacu ntabwo byoroshye kuri twe ntabwo byari byoroshye mu gihe cyacu n'umuco wacu kuvuga twe nuko twakuze niko twabwiwe yuko umuhungu niwe wa mbere ukwiye gutera intambwe ariko ibihe byo tugezemo tumaze kubona nyine isi yose uko igenda n'ibitekerezo n'ibindi ukuntu bihinduka hari n'abakobwa basigaye babyikorera na kare hari umuntu wo twaganiraga ambwira ukuntu ibintu byatangiye bo batangira gukundana nsanga ko ari umukobwa watangiye umuhungu waprovotse umuhungu yes ni ukuvuga rero ngo burya ruba rubira impande zombi hakabaho urusha undi ibakwe hakabaho urusha undi agatera intambwe rero akamwegera akamubwira ati ko burya naragukunze muri make ntabwo twavuga ngo ruhera muri nde rugasoreza muri nde uwo rwahereyemo n'uwo ushobora kuba ari umukobwa akarwuzuza cyane umusore ushobora kuba ari umusore akarwuzuza cyane umukobwa wa mukobwa bitari umurimo cyangwa wa musore bitari umurimo bikaza gusoza kandi umusore wujujwe n'umukobwa ariwe uteye intambwe akambwira ati burya naragukunze nyamara byakozwe n'umukobwa ariko abikora mu ibanga yiyubashye mu burere bw'abanyarwandakazi usoje uri romantike ikiganiro cy'uyu munsi yes reka tubashimire mwese aho dukuriye muri iki kiganiro special mind twagarutse cyane cyane ku bintu binejeje kandi buri wese agomba gucamo uretse ko hari abishizemo ngo ntagikwe abasore b'ubungubu n'abakobwa benshi basa n'abari kugenda babikwepa
ibareke kwatura ibintu bibi ni umuco mwiza ibintu byo kuvuga nta gikwe waba ukijijwe waba udakijijwe nzi ko njya kenshi bunze kubwira abakijijwe kuko baba bumva ururimi rwo mvuga ariko n'abadakijijwe nabo nganira nabo bakumva urwo mvuga mwese ndababwira ngo yose amagambo kandi tuzi neza ko nigeze kubabwira ngo ijambo rirarema imana irema isi n'ijuru n'ibindi byose byo tuzi ntabwo yafashe icyondo umuntu tujya twumva yafashe icyondo ni Adam ariko ibindi byose yavuga ngo isi baho ikabaho ijuru baho isanzure hagati baho bikabaho ni ukuvuga ngo ijambo rirarema mwitondere cyane amagambo yo muvuga amagambo ararema uvuze ngo nta gikwe niho bishobora gusoza kuko nta bukwe ukoze ivuze ngo birashoboka ushobora kuba hari indaya ushobora kuba hari ikirumbo ushobora kuba wanywagura umugi ushobora kuba wabonaga ntacyo uri cyo kubera kwa byatuye imana ikagendera kuri iryo jambo kuko bikabaho ukagira ubukwe kandi ukagira urugo rwiza ureke kwatura nabi turabashimiye mwese imana iwe umugisha njye narikuzo emi twari kumwe na mama ganza jori umuganwa aha imana iwe umugisha yakoze cyane hanyuma mwese abadukurikiye muri uyu mwanya iki kiganiro ni cyiza ukore like hanyuma inkunga ikomeye no gukora share imana iwe umugisha mwakoze cyane special mind nawe ubutaha ciao